iyo utekereje ukareba ubuzima bw'abayisilamu by'umwihariko bw'abayisilamukazi babahe mu kwezi kwa Ramadan, bigutera agahinda. Rimwe na rimwe ukibaza, ese intumbero ya Ramadan baba bayizi? Ese ntago ibikorwa by'abagabo bireba n'abagore? Alhamdulillahi alqa'il shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walquran والصلاة والسلام على أشرف خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. turashimira Allah we watugaragarije mu gitabo cye agira ati ukwezi kwa Ramadan kwamanutsemo Quran kugira ngo ibe umuyoboro ku bantu. Iyi Quran yaje itandukanye ikibi n'icyiza, inagaragariza umuntu ese ni ikihe cyiza umuntu yakagombye guheraho. Turasabira amahoro n'imigisha yuko byasakara ku ntumwa y'Imana n'abiwe n'abasangirangendo be n'abamukurikiye n'abazamukurikira kuzageza ku munsi w'imperuka. Nyuma y'ibyo rero bavandimwe Islam, nk'uko nabibabwiye, fa innal muta'ammil al-hal al-muslim al-yawm في تعاملهم مع أيام رمضان وليلة لتمكله الدهشة وبلغه الحزن. iyo umuntu atekereje tekereza kuri Ramadan ya bashiki bacu, rimwe na rimwe n'abagabo ubwacu, uburyo bitwara ku manywa ya Ramadan na nijoro biba biteye agahinda mu by'ukuri. Subhanallah, rimwe na rimwe yushahidu wa yasma' ma la yarda Allah subhanahu min tarki al-fard aw fi'l al-muharram. Usanga rimwe na rimwe unumva nayo n'amagambo muri uko kwezi kwa Ramadan, hejuru yuko tunibuka yuko amashayitani aba yafunzwe, ukumva amagambo atari meza adashimishije Allah, ukumva n'ibikorwa umuntu yakagombye kuba akora ntiyakabikoze muri uko kwezi kwa Ramadan, kandi ari ukwezi kw'ibyiza. حتى تغيرت المفاهيم الإسلامية عند بعض المسلم kugeza ubwo intumbero n'igisobanuro cy'ibyo abantu bakora cyarahindutse, abantu ntibakimenya intumbero y'ikintu. ولما كان هذه الموضوع يحتاج في طرحه وعلاجه. hanyuma noneho iki gitabo tuziga cy'umugabo bita Umar bin Saud al-Eid yatwandikiye mu rwego rwo kutugaragariza uko Ramadani y'umusilamukazi yakagombye kuba imeze, n'ibyo yakagombye kuba yirinda, n'amakosa abadamu bakunda kugwamo muri uku kwezi kwa Ramadan. Bizadufasha byibuze gufasha bashiki bacu. Ariko zimwe mu mpamvu zikomeye zatumye yandika iki gitabo kugira ngo gifashe bashiki bacu, mbere na mbere aratubwira ati annaha nisful mujtama'. Rimwe rimwe turirengagiza, ariko ni kimwe cya kabiri cya sosiyete yacu. Rimwe na rimwe usanga bafite umubare mwinshi no kuturusha. Ikindi, wa annaha al-madrasatu al-ula. Al-madrasatu al-ula ni ukuvuga ngo aba badamu na bashiki bacu mubona niryo shuri rya mbere tunyuraho, umwana wese anyuraho. Ni nayo mpamvu rero bakagombye gutunganya, kubera ko abazabigaho babakeneye cyane. Icya gatatu cyatumye yandika igitabo, wa annaha al-qadira ala islahi ba'd al-khilal بحكم عطفية ومكانتها بين الزوج والأب والابن والأخت. nuko ari mu ba mbere aramutse afashe iya mbere yatunganya umuryango wose, ugatunganya hagati y'umugabo, y'umubyeyi, y'umwana ndetse na mushiki wacu. hanyuma noneho twiyumvire rimwe na rimwe ibyo twagakombye gukora. Ndagira ngo umuntu wese wumva aya magambo cyangwa se iki gitabo tuganira ajye agisharinga mu rwego rwo kugira ngo dusobanukirwe, tunamenye icyo twakagombye gukora muri Ramadan. Wabillahi tawfiq.